umugore wanje nza muririmbira apfa kazande ririmbira umwana kamuririmbira ngamukurangira kamukora comedy umwana gaza ngafata umwana wanje nkamusengera kamubwira ngo turagukunda turagukumbuye kamubwira n'amazina yiwe arimo icyo kintu cyaje ndetse ko nyumvise noneho Crispin nkayamubwira kamzamubwira amazina yiwe kamubwira uburyo bari umuntu abiwe bakuru we bamukunda bashikiwe bamukunda muraho neza turabasuhuje mwese abadukurikirana abari ku isi hatandukanye muri Amerika muri Afurika muri Australia muri Canada Europe ibihugu byose abantu mwese mudukurikirana turabaramukije tubahaye ikaze bakoze subscribe thank you so much ku batarayikora namwe mugende gusa nugukanda gutya rimwe gusa bikaba birarangiye so guess what uyu munsi mbwira ngo uyu munsi dufite umudasanzwe dufite umutumirwa twifuje kuganira nawe igihe kirekire ariko umunsi w'imana wageze ko duhura nawe so ndibaza ko muri mukuru ko muramubona kamera zacu ndagera muri studio muri kubona ko ibintu bimeze neza sana so duhaye ikaze umutumirwa wacu ngo ni karibu hano so urashobora kwibwira abantu kubera ko bwa mbere bakubonye ni kuri izo miti bito twatwibwiye Okay, murakoze cyane. Abantu mwese mudakurikirana kuri Joli TV show. Nanje nitwa Papa Eboy. Abantu tujya mu gihugu cya Australia. Ubu ngubu nkaba ndi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Batese badabivuga gute mu cyongereza. United States of America. None rero turishimye cyane kuba hano kuri Joli TV show kandi ni umunsi udasanzwe kubera yuko iyo umuntu ahuye n'umuntu bahuje kariya uzawumva umeze nka kwa kumi nk'abayumbe bahuye bakazavuga ngo ukazawumva kura vibra niko bimeze iyo abantu bahuje impano nyine babahuje ibintu babahuje ubuzima ya rero tuguwe neza hanyuma turabishimiye cyane kubana nawe asandi cyane uyu mubyeyi cyangwa se uyu mupapa yitwa Papa Eboy tuzatumukurikirana avuye kure kabisa avuye muri Australia urumva ko ari iyo bigo ni kure n'ahandi so uyu mubyeyi agira YouTube channel yitwa ngo ni Papa Eboy aza akorana na mama Eboy turagusuhuje cya mbere cyane no kutari hano ariko Papa Eboy yagusuhuje turakuramukije cyane turagukunda dukurikirana ibikorwa byanyu umunsi ku munsi rero iyo ndamukanyo ikugezeho cyo ni cya mbere icya kabiri uyu mubyeyi azavuga hejuru y'ingo so kandi natwe turi ababyeyi dufite imiryango twagira ngo tumubaze ukuntu kiriya ayidiya cyangwa se kiriya gitekerezo cyaje kugira ngo tuziganiriza abantu bijyanye n'ingo ukuntu zubaha ama advice inama ukuntu azatanga inama ku bantu bashakanye ese niki watubwira ku bantu bafite ingo cyangwa se muri iki gihe abantu cyane cyane abantu bari muri igihugu cy'amahanga noneho byarakomeye byabaye muri so niki watubwira mu inama ngo Okay, urugo ni ministeri ikomeye kandi urebye papasi y'Imana cyangwa se intego y'Imana mu rugo urugo ntabwo rwaremwe n'umugabo cyangwa n'umugore urugo rwaremwe n'Imana urugo ni ikintu Imana ikoreramo misiyo yaje rero Imana niyo yashatse yuko umugabo abasha kugira umufasha hanyuma uwo mufasha rero Imana ntabwo yashatse yuko ava outside ngo abe nk'umunyamahanga kuri uwo mugabo ahubwo yashatse kumukura mu rubavu rwe kugira ngo ubundi umugore wese w'umugabo kurya aba ari umubiri wa wa mugabo mbese n'urugingo rwe ko bikomeye n'urugingo rwe kubera yuko umugore yakuwe mu mugabo umugore ntabwo ari umuntu umeze nk'umukozi wawe utukwangaja mu kazi kawe mu rugo rwawe ngo aze batekera abamesere abakorera ibindi oya ahubwo kurya umugore ni urugingo rw'umugabo none si ko hari abagabo
tuzabafata abagore nkaho nyine yamuzanye kugira ngo abe umukozi mu rugo umugore arabyuka agateka breakfast afu atataburira abana akoza amasahani agacumba mbese buri kimwe cyose umugabo gusa ni ukurya no gutera ivasi akaryama so muri icyo gihe se ni urugingo rwe cyangwa ni ukuvunisha urugingo rumwe rw'iwe aho ngaho ukuntu biba bimeze mu by'ukuri wa mugabo aba yataye intego intego ya famili intego y'umuryango ni ikintu cya mbere nta muntu uzawigirira nabi hari umuntu uzawigirira nabi ntibishoboka ni ukuvuga ngo iyo wemeye yuko umugore wawe akora imirimo yose iyo umubona haruha wenyine kandi uri aho ngaho wenda ntacyo wawukora kurya uba wataye icyerekezo cy'umuryango kuko umuryango ugomba kurangwa n'ibyishimo umugore akubaha umugabo umugabo agakunda umugore niko nawe biribwa kuko umugore ntakunda ahubwo umugore ayoboka urukundo umugabo mbese aramukunda umugabo aramukunda umugore agafollowinga yes agakora ibikurikira urukundo ako kaje amose nari nkazi yes umugore ndakunda umugore ndashinzwe gukunda no umugore ni uwo kwakira ikivuye mu mugabo niko imana yabigenye ntiwumva kandi ntukabisaba umugore wawe ngo agukunde ahubwo umugabo wese asaba yuko umugore we amugandukira kandi umugore ntazokugandukira utamukunda no oya oya ntabwo ari byo aho ngaho ni ugufata ku ngufu ni violence urasaba gukora ama violence mu mago yanyu ni ukuvuga ngo njyewe iyo ngeze ku bintu by'ingo novuga izuba rikarenga kubera yuko urasaba umugore kugukunda no kukubaha kukugandukira kandi ari wowe ugomba kubanza kugira icyo ukora kugira ngo umugore abone gukora bya bindi uhawe umusaza ariko twebwe tugasaba kugira ngo umugore agukorere ibyo byose kandi ntabyo abona bigomba gutuma agomba kubigukorera umugabo niwe uheza umugore urukundo urukundo umugore akarufolowinga akarukurikira akamwubaha urumva akamugandukira akamucira bugufi ari uko yakurikiye icyo yabonye icyo umugabo yamuhaye none se ndakubaza kandi ko wavuze ngo mbese twebwe abagore turi ingingo z'abagabo imana yarakuremye mbese yakuremeye nyine uriya mugore wawe n'urubavu rwawe rwari rukurimwe ni wowe baza batandukana bagakora divorce ntiwasubira mu ngingo rwawe imana yari kuriya kuriya iyo batandukanye baba babaye kajoro yes ashobora kuba atari kajorite wo kubona uhawe ugenda ucumbagira gutya ariko babaye kajorite mu mutima kajorite wo muri mind donke umutima waba wakomeretse uba ufite igisebe mind yawe iba yahungabanye wagize trauma urumva ni ukuvuga ngo ntuba wuzu ntabwo uba wuzu ko bikomeye niko bimeze abantu mudukurikira muri kumva ko abagore twebwe abagabo panza badukunde nibo babanza niko wa rukundo baduhaye dukore icyo rusabwe noneho rwa rukundo biriya byose ngo imbuto z'urukundo zijya zibe no muri bibiri tuzikurikire siko kuri yes ndumva ku kantu kabisa niko ka mbere hari ikindi kintu nakongeraho hari igihe usanga hari abantu bashaka kugorana hari igihe umugabo yoheza umugore urukundo ariko ubundi tubyigaho njyewe niko my opinion ntibishoboka yuko umugabo yokunda umugore we ngo umugore wiwe ngo amusuzume cyangwa umugore wiwe areke kumuganga tirifunge burya akenshi iyo umugore afite icyo atarimo kwemera ku kagabo hari inshingano umugabo aba yataye ataba yuzu ya ni ukuvuga ngo mu gihe hari konfuri hagati yo mu haba hari umwe wirengagije ko hari ibyo yagombaga gukora ariko atakoze ijana ku ijana ni ukuvuga ngo ibi biganiro narabikoze wenda bazogenda babibona no ku yandi macago ubundi kirazira kaziririzwa iyo wakoshe hagati ya mugenzi y'umugabo n'umugore
iyo uwakosheye mugenzi wawe kirazira cyazirizwa yuko ushobora gusohoka mu muryango hari yawe inzu utaramubwira ngo so nukuvuga ngo abagabo benshi uko duteye ariko abo ni abagabo bateye nabi bumva yuko batosaba abagore babo imbabazi mu gihe bababababaje ahubwo akumva ko umugore ari we uzozora mupfukamira no mu gihe ari umugabo wamukosheye akumva ko ari we kandi wo umugabo ntasaba imbabazi akaza ashaka umugore wari wo kandi wongera kumusaba imbabazi kandi atari we wamukosheye ese tukira ni ukubera iki nyine abagabo bikomeza kubera iki muswana n'abagore cyangwa se duswana n'abagabo ariko umugabo akumva ko iwo ntakosa afite akagushinjira intu kandi ari wowe bikoze kurya umugabo uvumva ko ntakosa afite azoba yikunda azoba adashaka amahoro ariko umuntu wese ushaka amahoro njyewe nshobora no gusaba n'imbabazi n'ibyo ntakosa cyangwa se umugore ashinje bashobora kugukoshera kamubwira ngo yeye okay nimba hari icyo nagukosheye njyewe nkabyishyiraho kugira ngo amahoro atangire nimba hari icyo nagukosheye nimba ari njyewe wakoshe njyewe ngusabye imbabazi kandi nzi neza yuko ari wowe wabaye nyirabayazana w'icyo kintu cyabaye ariko amahoro agataha kandi bigatuma na wa mugore aca bugufi ukamuheza isomo ryiza kandi ababizi neza ko ari wowe wakoshe ariko akabona wowe umusabye imbabazi uciye bugufi kugira ngo amahoro aganze burya wa muntu w'umuhaye isomo bizotuma ubutaha azohinduka byange bikunda ku bagabo rero mubwira amakosa cyangwa se muvugana n'abagore kandi ari mwe mwatangiye amahane mukumva ko buri gihe umugore ari nk'uca bugufi ngo asabe imbabazi mu gihe ukoshije wese ari wo nyine bayazane ugomba gusaba imbabazi ntibirebwa ngo usaba imbabazi ntukuyoroshe nta muntu n'umwe utagomba gusaba undi mbabazi yawe kose habe narabivuze n'umuntu muri videwo zo ku yandi macami ndabivuga neza ndavuga ati abe n'umwana wawe wamukoseye ugomba kumusaba imbabazi ya umwana wawe wamukoseye ugomba kumusaba imbabazi hari igihe umwana ashobora no gukosa ukamuhana igihano kirenze ikosa yakoze urumva tuvuge umwana wenda ku rugero yakoze akantu gatoya amenya amazi kuri sima amenya amazi kuri tapi urumva ukamumukubita inshi nka zitanu rimwe aha urundi aha ugakubita mu mugongo ugakubita mu mutwe ugakubita ku maguru icyo gihano haheze inkana iwanyine ikosa yakoze ugomba gukubita umwana urakaye bene ubwo ngubwo ahubwo wamuheza ikindi gihano ukamubwira ngo nimba wareba agakatuni nimba wari ufunga filime wamufunga televiziyo wamubika rimote urumva umuheza igihano icyo ni igihano gikomeye ku mwana aba yumva abangamiye ku buryo ubutaha azoza tujya no gukora ikosa yuko iyo akoze ikosa ntushobora kumwaka rimote ntabashe kureba ibyo aba yishimiye kureba icyo kiba ni igihano ntabwo ari ugukubita umusaho yayo wowe kabisa ibyo bintu murumva ko ku bantu baba bakeneye inama nyinshi mu bapfaye boyi afite cano yitwa ngo bapfaye boyi mugende muzoza mukurikirana afite amasomo meza kandi hari ibindi azakora bijanye na kera mu rugo watukuyemo hari videwo yakoze mugende mwirebe ariko biriya bintu bitekereje umunsi madamu yazaye kabindi biriya bintu bitekereje hari akavideo kadutuye byagenze gute cyangwa n'uwundi muntu wagwaye kiriya gitekerezo oya nawe umuntu n'umwe wigeze aba igitekerezo cyo kujya kwakira madamu waje n'umwana wawe ni ibintu bimbama babajije rusake barayibaza atese rusake iyo saa kenda zikese z'ijoro niki gituma uzubibwirwa niki kutagira isaha niki gituma uzubika rusake ngo arababwira ngo ni ibimbama zimbabwe rero kugirira neza umugore wawe umwana wawe ni ibintu bigomba kuba bikuri umuti wawe ubwirizwa n'undi kandi biriya nakoze n'ubundi nakoze ibintu bitoya bidahwanye n'uko jari nabitekereza nari nshaka ibintu binini ariko kubera yuko rimwe na rimwe abantu ibintu muri ibi bihugu baba bari bizi ndavuga ngo reka mbikore byibuze wenda mu buryo buciriritse nka buriya ariko kandi ndetse n'ukangurira n'abandi bagabo bibiri ndavuga ngo ukunze umugore wiwe aba yikunze iwe ubwiwe ntamba ese n'udakunda umugore wawe zokundande urashaka mane kunda umugore wawe uba wigiriye neza wowe ubwawe ko hari abagabo basa bavuga ngo
twaje ngo muri iki gihugu ngo dusigaye dufata imico y'abantu tuzazi ngo biriya ngo imico yo gukundana imana ugabo nkuko uramufata ngo urabo kuruzaje mu bitaro no urabo urabo ndagufigana mbese imico y'abantu ngo tugende tugire imico ese hari umuco wataye cyangwa se n'ukwerekana oya none se iwacu twari gutanga indabo hari izo twagira twari gutanga inkerete nimba rizasa agateke cyangwa ibishurushu abantu bavumva ko umuco wa kinyamurenge kubona umugabo ngo wafashe ururabo ruratuma ugutanga umuco mfite bumvaga ko nyine ni nkaho wowe umugore yo kuganya niko bavuga mu kinyamurenge arakandanza ariko tugakundana iyo bona ari inganje ndabibonye se oya biriya bintu ni ukuri abagabo b'abanyamurenge bagende babyigire kuko ni imico myiza kandi hano turi mu bihugu biri hanze biteye imbere bitari ibyo by'iwacu aho umuntuazazaramara iminsi ibiri umugabo atarazikureba umwana hano ni ukugenda ukamuzana ngo akamara iminsi ugasa utashe ukabona ahubwo se yobyara ndi kumwe nawe hano barahari umugore waje kuva mushatse azajya kubyara azaja muri materinite kwa kuza appointment nta munsi umwe aragana tutari kuva none se noteri ndangana ni gukurikira tupana na de izo twagira ibishurushu twari gutanga inkerete nimba rizasa agateke cyangwa ibishurushu oya hari abantu bavumva ko umuco ngo wa kinyamurenge noteri ndangana ni gukurikira tupana na de oya ngo umwana ugomba gufollowinga none se ngomba gufollowinga umwana waje ari uko yavutse ari uko mpamubona erega niyo ari mu nda mba mpamubona mba nizera yuko neza umwana waje ahari kandi ngomba kumwereka inzu n'umuririmbyi umugore waje inzu n'umuririmbyi yapfa kaza ndirimbira umwana akamuririmbira ndamukurangira nkamukorera komedi umwana kaza ngafata umwana wanjye nkamusengera kamubwira ngo turagukunda turagukumbuye kamubwira n'amazina yiwe arimo icyo kintu cyaje gite ko nyumvise noneho kirisipe nkayamubwira nkamubwira amazina yiwe kamubwira uburyo bari umuntu abiwe bakuru be bamukunda bashiki be bamukunda zose kaza mbimubwira umudamu waje arimo noneho ndumva birenze kabisa oya niko bimeze ntabwo ndabyumva ubundi udashoboye gukorera abana bawe udashoboye kubaha urukundo nta mpamvu yo kubabyara ese ako kose hasi nyibitse ese muri ibi bihugu hari abantu bavuga nyine ngo uzarabushoboye ntabushoboye mbese wowe habe n'umwe ati wamushoboye urubyaro wowe ugomba gupfa jewe uko nteye kandi nuko ijambo ry'imana rivuga riravuga ngo mubyare mwororoke ntabwo yadushyiriyeho limiti ngo itubwire ngo babiri umwe batatu batanu abe n'umwe mu bushobozi bwawe nzu umushoboye keretse ubuntu bw'imana kandi uko mvuze nuko ngiye gukora karikire y'amafaranga nzakoresha mu rugo iwanje ngakora karikire n'amafaranga nzampembwa inzasangayo nakoresheje arutayo nzampembwa ariko nkibaza uburyo biza bigenda burya ntabwo tubeshejweho n'amafaranga dufite ahubwo tubeshejweho n'ubumvuga kwa neema ya mungu rero umve mungu akireta mutoto anareta na sahani yake none ko hano hagoye ese hatagoye ni abariya muri afurika baravuga ngo hano ngo ubukene ngo hano ngo urabona nk'umwana ngo zamenere bare none hano barahageze ifaranga barazifite ngo kera ngo hano ngo kurera kwa hano ngo kuragoye ngo sasa ngo urabona ngo akazi ngo amabire ngo ibiki none se none ahatagoye ni he muri iyi si ntahatagoye none se ba data na ba mama ko babyaye icumi abandi cumi na batanu abandi barindwi abandi umunani twabayeho yego wenda dushobora kuba tutarabayeho ngo kuba dushaka ariko ntituriho kandi kubaho none nabi ntibisobanuye ko ari kuzohora umeze kuko iyi itangiriro ritoya iherezo rinini niko bigenda niwanga kubaho nabi none n'ejo tuzobaho neza n'ubundi ushobora kubaho nabi none kuko uriho urumva ariko utariho ntiwobaho nabi urumva kandi mu gihe ukiriho imana izihindura amateka ntiwumva imana ntiyozana umwana imana si umuhinga imana si yo itagira ekonomi imana si yo itagira pula cyangwa purani ku buzima bw'umwana w'umuntu wese yatanze itanga umuntu ikaba ifite na purani y'ubuzima bwe bose beginning to the end yes
So urumva umuntu nta bushobozi afite bwo kurera n'umwana n'umuntu. Ahabe n'umwana n'umuntu ufite ubushobozi bwo kumurera hatari mu kuboko kw'Imana. So reka tugere ku musozo. Mu by'ukuri twakwishimiye kubana natwe hano kuri channel yacu ya Jolly TV Show. Twagize umugisha udasanzwe pe ku buryo ndi kubura n'amagambo ndi gukoresha kubera ukuntu nyine nahoraga nkureba kandi urabona utuye kure si ukuvuga ngo ntupfuye kukubona gutya gusa ariko nshimiye Imana kuko kabisa twahuye kandi twahuye nyumva nyine turahuje kubera ko turi muri kari imwe tanumva ko hari iyindi connection irimo kabisa kandi cyane cyane noneho twebwe ku gitsina gore biza bisa nk'aho bigoranye mu by'ukuri ukora bino uri umugore hari abaguca intege abo bantu bo twobavuga heke dusoza Jolie ikintu nabanje kuvuga muri uyu mwanya kudusoza no kubwira ngo uri umugore w'intwari kandi ibica intege biguca intege kuko uha ukora ariko iyo udakora ntacyo wari kubona ntacyari kuguca intege rero kuba kera waratangiye gukora ntibiguca intege ntibizabura ariko kandi icyo nzi cyo uko ukomeza kuja imbere niko ibiguca intege bizogenda biva imbere yawe bibona yuko wamashije bibona yuko ufite intego rero ni nayo mpamvu muri uyu mwanya nogira ngo mvuge ngo ndashimira abantu cyane bo muri Amerika abantu bo muri Amerika bafite ubumwe budasanzwe abantu bo muri Amerika bafite indangagaciro zidasanzwe bari open mind ni abantu bugurutse bafungutse bari civilize muri smart thank you vraiment muri smart abantu b'abanyamerika bose ubwo mbavuge ngo thank you abanyamerika congratulations muri abantu beza muri abantu bo kubana n'abandi kandi n'abandi nawe ufite impano ikurimwo ariko ukazutinya abandi birashoboka yuko iyo mpano yawe ariho hahisha umugisha wawe uko cyane mu mpano muri talent habamo umugisha w'Imana natangaye ubwo nageze hano muri Amerika nukuri natangaza abantu bampobeye nduhe ngira nkambabavu hano mu bitu kandi benshi bamwe batari banzi bamenyeye kuri YouTube inshuti nasanze hano mu nyitegure ejo bundi nzozana n'umugore wanje gukora konseri ha tuzaza gukora inama z'abashakanye uko niturangiza dukore komedi twigisha imiryango biciye muri ubwo buryo kandi nukuri tuzaza tubashimiye ntituhana karibu kabisa rwose tuzaza ntituzareka tuza kuko urukundo n'urugwiro mwatugaragarije hano muri Amerika zatweretse yuko mudufana zatweretwa ariko nabonye ibintu n'ibindi ariko muri abantu benshi turi abantu tuhobone se ko turi beza oya mfite amakuru muri Australia ariko nzoyashira kuri YouTube nzovuga amakuru kandi amakuru y'ukuri atari ayo gukabya nibone amakuru atariho umukungu so rero turabashimiye abantu mwese mwadukurikiranye mugende mukore subscribe kuri Jolly TV Show no kuri papa eboy abantu banje mutarayiko hari Papa Ebo amuzamure urutoki wamukanda uruzamure wamukanda kuri ka kanani kaba hari pending ukazogera ariko ntukazukanda ukabiri uvuye ukanda rimwe gusa nuko bizaba ukanda rimwe gusa uzaba winjiye mu cumba tuzadukoreramo ibintu dukoreramo hanyuma kuri Jolly mugende mu supporting none wowe uzaba mushaka kureba abandi ariko utazuba supporting kandi nta mafaranga bagusabye gusa gukora kuri subscribe share like comment ibyo byonyine birahagije kandi we never know uyu muntu yabaga muri Australia mba hano ariko reba anytime it can happen now tugahurira kuri channel yawe cyangwa hano so please mugire umutima mwiza turabakunda cyane we love you so much abantu mwese mwadukurikiranye mwakurikirana kimwe kiganiro thank you so much turabashimiye mwese aho muherere thank you tubaheze kakisari mwa